ntagira impungenge se nyine yubakiye neza nimwamaye kubiti nkayubakiye ugenda tuzabyigaho bakanyicunga Uyu ni Damian Gashumba n'umugore we bashakanye bose bashigajwe n'amateka bakabatuye mu kagari ka Rushyarara bahawe inka muri gahunda ya Girinka cyakora ikimara kubyara yahisipfa bamusigira umutavu utagira ikiraro nk'uko abivuga akomeza avuga ko yagerageje kwegera ubuyobozi bw'umurenge wa Karambi ngo bamuhe ubufasha bw'ibiti kugira ngo abone aho umutavu uzajya urara cyakora kugira ubu ngubu bimaze kuba inka y'umugomba kwima ikirara hanze Mani twagira inka nyine yarapfuye bajyana ibyagupfa No, no, he is a guy, by insigia of Fuji, in Fuji in Daira, Jesuki Jesu Haria, Mumazani Torugazi, Niji Shakuja, Itari Vizi, Nina Fuye, Italia, Nayoha, Nonugo, Kujesubu, Nani Puri Meze, Navagirango, they say Kumura Bayozi, Kavaria Masparanga, Akaria Mashambareta, Nimamai Kuviti, Mayuvati, Ujenda Tajigaho, Bakani. Impungenge ngira nuko mbona iri hari hanze nanjye nkabona ko nagira ikibazo cyabikora rimwe na rimwe sinasinziye agenda nyicungira nyine umutekano iyi nka nayo natse nagerageje kwaka ibiti ntabwo bamfasha ngo bame ibiti noneho nubake intijya hagaragara hanyuma barekeraho ngaho barirengagiza akora nta kintu bambiye mfite ngo hari icyo bambiye naba ndi kubabeshya Icyifuzo cyabo nuko bahabwa ibiti bakiyubakira ikiraro cyangwa bakacyubakirwa cyane ko barara bahagaze kubera gutinya ko inka yakwibwa kuri bo ngo kubona ibitotsi n'inzozi Icyifuzo cyanjye nuko nabona ikiraro igomba gutuga nanye nkajyama gasinzira yugariye nyine Icyifuzo cyanjye nuko bampa ibiti nkubakira icyo kiraro cy'inka Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karambi Uwizeye Imana Emmanuel avuga ko uyu musaza bamwubakiye ikiraro hadateye kabiri aragicana cyakora ngo kwa kane bazamwubakira ikindi ni mu butumwa bugufi yatwohereje ku murongo wa telefone yagize ati Gashumba Damian twamwubakiye ikiraro cy'ibiti hashize iminsi bagikoraho baragicana twavuganye n'akagari ko kwa kane bazamuha umuganda bakacyubaka neza uretse kuba badafite ikiraro n'igikoni bacanira bo bemeze nk'aho bacanira hanze ngo kuko babwiye ko bazacyubakirwa hazo warushinzwe kucyubaka kuraho ibiti ubu ngo barategereje ko bazubakirwa ikindi gikoni amaso yaheze mu kirere Akimana Ernest BTR TV ikarambi mu karere ka Nyamasheke. Ibi hari n'ibigori n'ibishyimbo umuhandu ari kicyati cyakubakira cyane. Iwe uzinza baduhagaze ari nzara iteye ubwoba. Aba ni bamwe mu baturage mu murenge wa Kageyo ho mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda ibabigarukaho bavuga ko ubwo ikorwa ry'umuhanda werekeza Kageyo Mwangi imitungo yabo yahangirikiye bityo ko ngo batigize babona ingurane ku mitungo yabo nk'uko babivuga Kibazo cyanjye ngewe imodoka zakoze imashini zakoze uyu muhanda zamirikiye inzu iragwa penini cyane inzu ya karindwi n'ice ku munani n'igice iramanuka yikubita cyo kuba nta muntu yigeze hitana Simamze kumirikira inzu baraza baratubarura bamaze kutubarura ubwo ngubwo tujya ku karere tujye ku karere bampaye indishyi y'ibiti bari baranduye none ndabona ati se ikibazo cy'inzu yanjye kimeze gute baramwe ngo ikibazo cy'inzu yanjye ngo bakirimo naye njya ku karere bakajya rirwa banyicaje bakamwira ngo bakirimo ejo bundi abayobozi baje hano haraguru nkibaje ikibazo cyanjye bagishinga umuntu wari bavuye mu karere aravuga ngo ikibazo cy'uyu mugabo muzagikurikirane none ubwo iyo ngeze ku karere bo bita Sidio arambwira ngo nimbe nicaye ngo ikibazo cyanjye kirimo akagumya mbeshya gucyo kugeza amagingo yangaya ntacyo baduhaye ndabigise mbampa hangaha ni ibigori byari bihari n'ibishyimbo ndabije nabuzumbarize hasize igihe nyine none si igihe umuhanda bawukoreye wumve nimba hariho ababishyuye simbizi ntacyo nabonye ku izina ry'Imana harimo ibigori n'ibishyimbo umuhanda ari kicyati cyagitiwe giti yitaka yigira gucya cyakubakira cyane twarahombye cyane hari ibiti byari bikuze ku buryo nk'igiti umuntu yakibara nka bibiri barabigira barabikumva bivaho ibishyimbo nabyo byari hafi kuba ibitonore nabyo barabigira ibigori nabyo byari bigiye kwera iwe uzinza baduhagaze ari nzara iteye ubwoba ariyo cyane n'abandi
bakomeza basaba ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi ko bashumbushwa bagahabwa ingurane ku mitungo yabo yangiritse. Iwe badufasha bakatwishyura. Nge nasaba nari nabasabye kugira ngo inzu yanjye babe bayimfashamo kuyubaka. Nabasabye mbandikira mbabwira yuko bamfasha kuyisana. Kuri iki kibazo ubwo twagerageza kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi ku murongo wa telefone twavuganye na Nzabonima Emmanuel, umuyobozi w'akarere ka Gicumbi atubwira ko ubwishyu ku mitungo yangijwe buhari ngo ko ufite ibyangijwe wese yakwegera ubuyobozi bw'aka karere bukamufasha. Kuri ya muhanda uko rwarimo ingurane zatanzwe icyo gihe harimo ndetse nibyagiye byangirika hari mu muhanda wakorwaga. Ariraho aho tuhagereye harimo abagenda batugana, icyo dukora ni ukumenya impamvu umuntu atishyuwe, ariko rwose uriya muhanda abantu ibyahise byangirika icyo gihe ndetse ni na nyuma yaho barabariwe barishyurwa. Ubwo rero habaye hari ababagejeje izo mpungenge yatugeraho nk'ubuyobozi, nicyo tubereyeho tugafatanya kureba impamvu. Nta kibazo cy'amikoro gihari ku bijyanye n'uriya muhanda, ahubwo icyaba ari ikibazo cy'umuntu ku giti cye. Batwigira rero kuko abatugeraho tugenda tubafasha gukemura ibyo baba batugaragarije, kandi arabo twahuye kandi kuko byaranakemutse. Bimwe mu bisabirwa ingurane ni amazu yangiritse ubwo imashini zitsindagira umuhanda zakoraga muri uyu muhanda Mwangi Kageyo, imyaka yangijwe mu kwagura ndetse n'iyatwawe n'imyuzure. Javier Kamanzi, BTN TV, Ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Aba ni abaturage bakora akazi ko gucururiza mu isoko rya hano ku Mugina ho mu murenge wa Mugina mu karere ka Kamonyi, bavuga ko bahangayikishijwe no kuba ngo nta mafaranga aba muri iri soko, ngo dore ko abakiriya babuze. Ngo kandi imbere iri soko rikitwa Ndaburaye ngo aribwo babonaga amafaranga, ngo ariko aho baryubakiye bakaryita icyerekezo, ngo kuri ubu ngubu ngo abakiriya babaye abibura nk'uko babitangaza. Ubu ni ukuvuga ngo iki gitara cyose kuva kugera hariya ni 15,000. Kiriya nabo niyo bavuye kuyashaka kubonye make yihahira mu dusoko turi mu cyaro kumugoroba, hano ntibabashe kutugeraho. Hari igihe ucuruje nyine ukageza hano nimugoroba ugashyushyura nka bitatu, muri bitatu ukabuhashyemo. Ya yandi tuzariha nyine ku murenge y'ipatanti ugasanga arimo arabura, ugasanga ukoze ku gishoro. Ubwo nyine byakunanira ukugahitamo wenda kuzitahira. Turangura duhenzwe, noneho wa wundi wari kuyatuzanira twatandika nk'iyi miteja mike akigurira mu cyaro, abo batandika myinshi badasora. Ibijumba bakiguriraho mu cyaro, twebwe ntibabashe kutugeraho. Ubwo rero twebwe tugasanga turimo kuyatangira ubusa, kuko utwo dusoko two mu cyaro tutubuza no kugurisha ntibahagere. Ubwo rero tukabona ayo tuzasora tutari kuyabona, ugakora ku gishoro kugira ngo ubahirize gahunda za leta. Noneho nk'imikorere ku byerekeranye no kurangura, umuntu arajyana igishoro akabura ikintu arangura, wakigeza no ku isoko niba ndangwe n'umuceri n'urugero navuga ngo ni icyanga bakanga kuguhaha. Ibintu byarababaye, nta mikorere tugifite kubera ibintu byahenze. Bakomeza bavuga ko imisoro basoreshwa ndetse n'andi mafaranga batanga ku ruhande ngo ari menshi, ngo bityo bigakomeza kugenda bibatura mu gihombo, ari naho bahera basaba ubuyobozi bw'akarere kuba bwakwiga kuri iki kibazo cyabo, imisoro bakaba bayigabanura ndetse n'ibindi batanga amafaranga akaba yagabanuka. Mafuta, isabune, ariko ubundi 5,000, urajanisha ukamo ibya 5,000 ugasanga nta na 500 arimo y'inyungu, kuko ibintu byahenze. Ni ugufataho senkani, ni ugufataho icyo ufataho ijana nta nacyo rwose. Ugasanga rero ni ukurya, n'ubundi nta terambere tugifite ryo kuvuga ngo twagera muri isoko ry'iterambere ugamije. Nibonye icyuryo ushima Imana kidafatika nabwo. Kandi Mandela Innocent, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mugina, yadutangarije ko iby'iki kibazo koko bakizi, ngo bari kugenda bakora ubuvugizi ku karere kugira ngo barebe ko aya mafaranga y'imisoro bakwa uko yagabanuka. Ariko nanone agaruka ku mpamvu abakiriya muri iri soko ngo babuze. Abakiriya rero nyine ntago bakwiyongera iyo hagize haciye ikintu kimwe gituma ibintu bitagenda neza, nyine urabyumva n'abakiriya ntago baboneka. Ikindi cy'ibiciro bavuze cya ibiciro byo muri rusange urabyumva ni mu gihugu cyose, ariko natekereza ko nkurikije amakuru ngira numva bitangiye kugenda bimanuka. Nko mu kwezi kumwe gushize hano ikiro cy'ibishyimbo cyari ku mafaranga hafi yenda kwegera igihumbi, ubu kimaze kugera kuri 800. Aya n'ikindi rero cy'imisoro bavuga yuko imisoro ari miremire, natwe twari tukizi barakitubwiye, ariko kugabanya imisoro buriya ni ikintu cya
ni kintu kigisaba ko tubiganiraho n'abashinzwe imisoro ari mu karere n'ahandi tukagira n'urwego rushyiraho ibiciro by'imisoro ari njyanama y'akarere buriya twebwe mu rwego rw'umurenge imisoro yarasetinzwe n'inama njyanama y'akarere n'urwego no gutanga ubuvugizi gusa ubuvugizi kugira ngo turebe niba akarere kari cyo kahinduraho. Ukinjira muri iri soko ubona abacuruzi aribo baririmo bonyine, abakiriya bo babari bake cyane, ariko aba baturage nanone bakavuga ko uruzi ruherutse kuza ngo rugatwara ibyo bari barahinze, ngo ari kimwe mu bishobora kuba bitera ibura ry'abakiriya, kandi ikindi usanga bajya guhahira mu masoko yo hirya no hino mu byaro, ngo cyane ko baba badasora bakabahera make, ariho bahera basaba ubuyobozi kuba bwabafasha kugira ngo iki kibazo kibe cyakemuka. Uruzi rwagezemo amazi ziratwarwa niyo mpamvu zihenda. Gindi Jeremy Iradukunda mu isoko ryo mu murenge wa Mugina ryari rizwi nka Ndaburaye ariko ubu ngubu ryabaye ry'icyerekezo mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda.